Chérie. Karame. Nshaka kuzagusohokana, nkakujyana nk'ahantu, nkakugurira amata n'irindazi kwa Murokore. None se we? Sigaye ateka imbada n'ibishimbo, niyo tujya kujya saa 3 waza gusohokana nka rimwe. Oya. Eh. Reka twihurire gutya, icyo bitwaye se? Kujana kugurira imbada nk'itanu imbada iguraga 300. Abandi babajyana bajya kubagurira nk'inkoko, ngo imbada, ngo n'ibishyimbo. Kubera inkoko imwe iminsi basigaye barazitera imiti, nawe usigaye urabibona. Rero akugira Umva nyine, reka. Uzicwa n'ibintu utazi. Nakugurira imbada ibigodoro. Nyine reka tujye twisohokanira na gutya. Nyuma hari ikintu se bigutwaye? Ikibazo ufiteho? Nta kibazo mba mbifiteho. Reka twikundanire mu ibanga. Ako nyine tuzabishyira hasi, subizi ko wikundira se. Ngaho basi reka nzakujyane kuri uriya musozi hariya, ugure nk'akantu. Nta kibazo nyine, ahubwo nyine reba twaganiye, amasaha aramfashe, reka ntahe burije. Utashe kare se? Oya, reka ntahe, subizi ko abakobwa tuba dufite ibintu byinshi byo gukora mu rugo. Ngiye guteka, mama yiriwe mu murima, reba niriwe nzerera, ndasanga ibiryo. Gambiye. Rero bye, chéri wanjye. Ejo bundi uzaze basi, nzabaga imbeba imwe muri za sumbirigi mfite. Reka njyewe narihanye. Uzi ukuntu zibyimbaga? Sawa sawa, ndeba, bye. Uzaze uzabyibuka. Sawa. Ngo nanjye reka nahe. Sawa, bye, I love you. Nanjye rero mbwira, abandi bana bari kugira, wowe uri kubura iki? Nasemwe n'izi n'izi. Ndiko ni n'umusitari usigara atari amapine. Byava shaho. Wabonye icyuki hano. Reka sha, reka sha. Zimera. Kiraho. Uriya muhungu. Nahorana inkuru. Ariko Erega Kanani rero, nakubonye. Reka nkubwire, uravuze ngo wabuze iki? Dore. Umwana Utangiye kuvuga ari gupofa. ngo uwo mwana ariko ntabwo mwabonye umuntu Ubwo wamwereka. mwana Eh. uwo muntu useka ni Wamubonye? Nzutu, uramuzi Nzutu? Ndamureba. Wa muhungu nyine ujya kumera. Nzi ngo mugiye kuvuga. Bahoze bigotanye. Bahoze Yewe, reka bigotanye. nze. Narengeye gutangirira ahangaha none nya. Ntabwo namwemera. Ariko reka, abakobwa muriyemerera. Baba bari kumwe. Ariko mvuye myemerera cyangwa kugira ngo bagire noneho bavuga ngo wowe ntumukunda, ngewe mfata inzira, ngewe njya kumwiteretera. Wagenda ukamutereta, ngewe nawe ntabwo dukundana. Ariko Kandi abamotari ngewe nkareba ukuntu byigendera, wagira ari kudufata amajwi sha mwana, kugira ngo twumve ari kudufata amajwi. Iyo ubonye rero ukuntu ari jya nyine ukora ukabona ateye mu gituza noneho. None se wagiye ukamutereta ukamutwara? Ntabwo byakubabaza. Ruswa uri kuvuga ngo ngewe nawe turi inshuti. Ariko kana uzi ukuntu abakobwa nk'abo basigaye ari babi, si uko nukuri kuba gutya, buriya nibeshya akanatubona. Nyine nibyo ari kudufata Uretse amajwi. urumva Kanani. Reka ngewe nigendere, musigare Oya, muri uretse nk'ibyo ngibyo. bazi tubwire, uramukunda, ntumukunda? Ntabwo ngewe nawe dukundana, turi inshuti bisanzwe. Iyo muba muri kumwe muba muri gutangira iki? None se inshuti ntiziganira? Umubona uti? Mbese ubwo muri inshuti zisanzwe? Ni umuntu usanzwe, ni umusore uri aho, umusore uciriritse. Iyi ngo ye. None se Wose niba udaciriritse uri iki? Ariko abakobwa bari mu kasore uciriritse, nta mugabo uba mubi. Hari abantu nyine, hari umuntu mwanakundana, mwanagendana, ukumva uri fier yiwe nyine, ukavuga ati: "Uyu nguyu ni boyfriend wanjye." Ariko njye nawe turi inshuti, tuba duciringa nyine bimwe bisanzwe. Yego se yemwe. Ni uguciringa. Kandi Umuntu twigendere mani, afataga twigendere, umwanya imana. bakicarana. Tukagendagire Musigare muri morale banjwe yanyu. Nzaba Ko muri ndeba nyine yemera. nuko. Ubwo ugabanya kwemera madamu, ugabanya kwiyemera. Wamutwaye ko muguhaye? Reka ngende ngende, bye. Ariko wongiza agatekerezo, reka mbabwire, uriya mukobwa siyigize kuriya. Reka tujye kureba Nzuri, tumubwire ibintu uyu mukobwa ajya amuvuga, noneho niturangiza nawe twumva icyo yabibwira. Nidusanga nawe ari indyarya turabibona, ariko nidusanga mukunda bya nyabyo turahita tumugaragariza ukuri k'urukundo uriya mukobwa mufite ko nta ruriho. Tugende, sibyo? Sibyo, si byarya? Tugende wenda nanjye kugira ngo turebe. Umva, hari igihe nanjye nahita mfatiraho umwana agahita umva. Nzutu. Salama salama, Zutu. Ko wicaye mwa? Umeze ute? Cyane. Iyo umuntu Umusaza. atangiye gutereta atangira gukora. Hano rwasa ari no Baba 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 baba. Urabona ukuntu ameze? Wakize sha. None se? Cyane, sawa mwana, gusa nyine cyane nyine hari ibintu duhuye nabyo bituma twumva nyine dukeneye kuza kugusura tukanakuganiriza. Ibiki? None si umukobwa witwa Mutoni? Umutoni rero wanjye arahembwa nuza se. Ari kwa Focus. Nubu. Umva, mubwire, mubwire. Chéri wanjye kwa Focus. Mubwire ngo Chéri chéri wawe. Mubwire. Yabaye. Chéri. Banaye nguva ni chéri. Yambwiye. Tunga urutoki buretse. Tunga urutoki iwabo ni gutya, ni gutya. Aho zara hepfo. Ari Ni chéri wawe bya nyabyo? Chéri ba Bya nyabyo? Kandi iwabo ni hehe? Agiye hariya. Ubwo urakora aho yari agiye ku muturanyi None wabo. ubu reka nkwereke, sibyo? Ariko bamubwire mani wimutiza. Ibintu nari Mubwire. kukubwira. Ni ibiki ubwo? Ntabwo ukunda. Niwe wakundaga. Noneho bihakana. Niwe Bana wamubwira. Ntabwo akwemera, ntabwo Wamubwira ko akwemera. twe turi kumwe. Rero reka nkubwire ikintu cya mbere: uraciriritse, uri kabiri, nta Ubwo ni kigenda. ubucuti busanzwe, wowe nta kintu mwavugana nawe. Buriya mushaka kunteranya na chéri We niyo wawe. yakubonye Reka umve. tu, reka nkubwire n'ikindi. Umve n'ikindi. We niyo yakubonye yumva yaruka. Naza kubikubwira ndi umwe, ariko uyu mukobwa we kugira ngo dukundane nange chéri wanjye, njyewe ntabwo, reka we none umuntu wese ntabwo nabyanga, ariko nyine njyewe ndi kubikubwira nk'umuntu nyine utakwifuriza ibintu ariko babimubwira. Ubundi mbikubwire, iyo ushaka wamuteta, ariko uriya we yavuze ngo nta uri no ku rwego rwa besto we. Kabisa. Besto. Mbese Kunteranya na chéri wanjye. Reka nkubwire. Njya kumwibariza numve. Oya, oya. None. Noneho, hanze tukwereke akantu tugiye Tugiye kuwukorera. kugira. Wowe ntuvuge, ucece akantu turakubwira ngo uhabe, uhabe. Ndahaba. Noneho nawe urahita wimenya ngo uriya mukobwa kuko arankunda cyangwa se bari kumpirata ntago ankunda. Mbese ibintu byose urahita uva hariya wabimenya. Niba ubyemeye tugende tujye gukorera Tugende. ibintu byimenya. Ariko Nisanga muri kumbe. Dore yarazamutse agiye kuri wa muntu Ntumere, wa muntu urumva, hariya dore, hirya. Noneho ari kugaruka Urumva. turamutangira mu nzira tugane, mbese nyine turamuganiriza kuri chéri wawe, kuri chéri we, noneho wumva urwo rukundo kuvuga urukundo. Nsanga muri kumbe. Ariko usanga tukubwiza ukuri uhita witeretereye. Ndamujana. Uzahita amahirwe nanjye. Ndakujana. Ndakujana. Nawe muto ntiyangana, umugabo ugenda yifashe mu mugongo. Inkundo z'iki gihe. Ntahagarara. Impamvu mba nibereye aho ngaho tu. Reka ze rebe uru rukundo. Impamvu mba Dore ukuntu bigiye kugenda ba, dore ukuntu bigiye kugenda nzutu. Ugiye kugenda nyine witsinde hano, si kubona kano kaboyi mba nazo ntabwo arakubona. Noneho twe araturuka hariya aze wumva ibintu aravuga kuri we, arakuvugaho, sibyo? Wowe uceceka ntuvuge, ubundi wowe byiyumvire. Kandi ubwo se urahira wumva ibintu ari kuvuga? Wowe hagarara ubwatsi, ndanagufasha kubwara kuko ndaba mbonye amahirwe nyine yo kugira ngo nanjye bibe byakunda, sibyo? Nguriya araje we, ahise aza. Araje, kanze tumuganirize twumve none ibi. Reka turebe. Mutoni. Ababoheye we. Ariko se Samani, rega hano ni ihuriro ry'urubyiruko. Niyo tuba turi ku gasimba. Ntakosa mwebwe, ndabona muba mwatwitse. Twe tubyuka turi mu mirimo, twayirangira tugahura tukaganira. Kabisa. Ndababona, ndabona murakeye. None se Nawe ntarebe. Chéri wawe wanyuze hano. Chéri wanjye nde? Nzutu. Ese ko tuvuga nzu Segera tukahakana? mbere mbabwira ngo nzutu ni inshuti yanjye bisanzwe, ntabwo muba muri kumwe se muragira nzazane ingoma mvuze kugira ngo. Ariko ubundi kankubaza icyo uramureba ukabona ikintu cyatuma utamugira chéri wawe ku buryo yakubera n'umugabo ni Byose, ikintu icyo cyose ndacyanga kabisa pe. Isura ya mbere umugabo bazanye mwabyibagiwe. Nyine ubundi wowe urumva. Ndakwiyumviye. Ndakumvishe, ndakumvishe. Aha sinari nakubwiye. Ndakumvishe. Nari Ngo nakubwiye. Wewe genda ukwawe, nawe genda ukwanjye. Gato tujyane ora dore. Nari nakubwiye ko Ariko niyo bagura bino bintu. Ariko nakubwiye, sinababwiye nyuma y'abagabo. Tugende. Yaratuhinduye nk'injiji, Mama ikerekana nako ukarekana. Wowe kumiyo hirya sha. Erega n'ubundi abantu bakoze bazi kubaka. Ewe.